Mwiriwe neza nshuti z'umusaraba, nshuti za Yesu, ni Mutesi Delphine nka buri munsi na YouTube channel yanjye ni Mutesi Delphine. Yesu nashimwe nshuti z'umusaraba, nshuti za Yesu. Nongeye kugaruka mbasuhuza kandi ndabakunda cyane. Tuje kuvuga ku ijambo ry'Imana Mwuka Wera yaduhaye. Reka tubanze dusenge kugira ngo Mwuka Wera atuyobore. Uwiteka Mana igira neza, Imana ishobora byose, Imana yaremye isi n'ijuru, Imana yaremye ibiriho byose, ikadendeza inyanja, igahanika ikirere, igahagarika imisozi, ikarema ibigenda, ibikururuka. Mwami Imana turagushimye igicamunsi cy'uyu munsi, uri Imana igira neza, turagushimye waturinze bigeze isaha duhumeka umwuka w'abazima. Izina rya nirihabwa icyubahiro, ubishimirwe. Ndiho, witwa Ndiho, wahozeho kandi uzahoraho. Data mwiza, mbanje kukwinginga kugira ngo icyadutandukanya nawe cyose gikurweho n'ibiganza byawe Jehova. Reka akanya nk'akanya guhora ku ngoma, igisa n'ikibi cyose kiveho. Ndahagarika imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu, imbaraga za Satani zose ndazikuraho mu izina rya Yesu. Reka Mwuka Wera aganza aha hantu. Mwuka Wera ni karibu, ngwino Mwami Imana yacu muri iki kiganiro, muri aya materaniro tugiye gukora ya none aha. Reka tuyoborwe nawe Jehova kuko wera. Reka ujye mu matwi yacu Mwami yafungurire kukumva, imitima yacu ifungurire kukubaha, imibiri yacu ifungurire kugukorera Jehova. Maze Mwami Imana ijambo ryawe tugiye kumva none hariho ridingana mu matwi yacu, tubashe kuryumva kandi turibike mu mitima yacu Mwami kugeza igihe uzagarukira. Uri Imana rero igira neza, ndagushimye. Urakoze Mwami. Umuntu wese turi kumwe kuri iyi channel, umuntu wese turi kumwe muri aya materaniro, aka kanya musabiye umugisha kandi musabiye Mwami Imana kuyoborwa nawe. Urakoze kuko witwa Ndiho, turagushimye. Navuga byinshi Mwami, ariko byinshi navuga atari wowe ubivuze bya bidafite umumaro. Reka Mwami Imana yacu bidukwiriye aka kanya ubiduhe, kandi abari wowe tuyobora Mwami. Urakoze kuko wera rero, ngaho bana natwe muri iki kiganiro, ijambo waduhaye Mwuka Wera ari uriyobora. Urakoze kuko wera, ni mu izina ryawe mbisabye nizeye Kristo, none n'iteka ryose, amen. Aha, nkuko rero nabibabwiye, uyu munsi ngarutse kugira ngo twongere twige ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana uyu munsi ngiye kwigisha rero rifite umutwe uvuga ngo ijuru rikinguye. Ijuru rikinguye niryo jambo ndagenderaho uyu munsi. Ijuru rikinguye niryo jambo ngiye kwigisha, kuko dufite ijuru rikinguye tuba dufite byose. Aka kanya ikintu cyose wakora udafite ijuru rikinguye nta kintu wageraho. Ijuru rikinguye rikinguka ari uko dukomanze. Ijuru rikinguye rikinguka ari uko igihe wamaze gukizwa, igihe wemereye Umwami Yesu akakuyobora, akakubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, igihe utakiri uwawe ngo wigenge, aho ngaho ijuru riba rikinguye. Ni wo mutwe w'ijambo rero ngiye kuvugaho uyu munsi, ijuru rikinguye. Mwene data turi kumwe muri aya materaniro ya none aha, mwene data unkurikiye aka kanya kuri YouTube channel yanjye, abo turi kumwe live, ndashaka kubigisha ku ijuru rikinguye, kandi mwese mbifurije ijuru rikinguye, kuba munsi y'ijuru rikinguye. Niryo jambo tugiye kwiga nona, kuko nituba munsi y'ijuru rikinguye buri kimwe cyose kizagenda neza. Iyo uri munsi y'ijuru rikinguye urasenga bikemera, haleluya. Urasenga ukaganira n'Imana, ukumva Imana irimo kukumva, icyo ukozeho cyose kiraza, kuko uri mu ijuru rikinguye, uri munsi y'ijuru rikinguye. Umugisha uraza ugafunguka, kuko uri munsi y'ijuru rikinguye. Tugiye gusoma ijambo riri muri Matayo ibice byaho 7 ku murongo waho wa 7. Wansomera Boneri. Nibagiye kubabwira ndi kumwe na Boneri ku buhanga bw'ibyuma, ni umukameramani mwiza. Yego Bone, wansomera Matayo 7 ku murongo waho wa 7 tugakomeza. Matayo 7 ku murongo waho wa 7 aravuga ngo musabe muzahabwa. Haravuga ngo ni musabe muzahabwa, mushake muzabona, ni mushake muzabona, ni mukomange ku rugi muzakingurirwa. Urakoze cyane. Matayo 7 haratubwiye ngo ni musabe muzahabwa, ngo ni mukomange ku rugi muzakingurirwa. Reka rero mbabwira, aka kanya tugiye gusaba papa wacu wo mu ijuru. Ndabaha urugero, mwababyeyi mwe, mwabagabo mwe n'abagore. Babyeyi aka kanya reka mbanze mbibarize. Ndabaha urugero, umwana wawe ashobora kuza mu cyumba cyawe adakomanze.
nimba nabikora akaza mu cyumba cyawe adakomanze wamugira inama, wamuha uburere, kuko ntabwo ari byiza. Reka rero natwe dukomange ku cyumba cya papa. Imana ishobora byose, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nimukomange muzakingurirwa. Haleluya. Reka natwe dukomange ku rugi rwa papa, Imana yo mu ijuru, maze dukingurire. Gukomanga ku rugi rwa papa ni gute? Ni igihe dusenga, ni igihe twicuza, ni igihe twihana, ni igihe tubabarira, ni igihe tutararikira, ni igihe dufashe umubiri wacu n'ubugingo bwacu tukabwerekeza ku Uwiteka. Ubwerekeza ku Uwiteka gute? Nababwiye ngo ni igihe wihana ugaca bugufi imbere y'Imana. Haleluya. Abantu byarabananiye kubabarira, abantu byarabananiye kugendana n'Imana. Haleluya. Kugendana n'Imana, ugendana n'Imana gute? Mu gihe umutima wawe nta kintu gushinze, mu gihe nta bigukurikiranye inyuma yawe. Haleluya. Haleluya. Mwuka wera ndagukunda, Mwuka wera urahari, ndagukunda kandi ndakumva. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nimusabe muzahabwa, nimukomange ku rugi muzakingurirwa. Reka aka kanya dukomange ku rugi rwa papa, twihana ibyaha. Umuntu akomanga ku rugi mu gihe yihana ibyaha, mu gihe yemereye umwami Yesu akamuyobora, akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ukababarira, amaso yawe ukahanga ku Uwiteka. Icya kabiri, umuntu akomanga ku rugi, akingurirwa umuryango w'ijuru mu gihe amaze kubatizwa. Bibiliya yarambwiye ngo umwami Yesu yaje mu isi atari yabatizwa, yari umuntu ugenda nk'abandi, yari umuntu wambaye umubiri, yabanje kwiga isi, ngo ariko umunsi yagiye kubatizwa akajya muri Yorodani, ngo imiryango yose yarakingutse, umuryango w'ijuru warakingutse, nibwo yatangiye kubwiriza, nibwo yagiye ashaka intumwa. Haleluya. Nibwo yatangiye umurimo w'Imana, ijuru ryari rimaze gukinguka. Haleluya. Mwene data, ndakwinginze, ndakwifuriza kugira ngo ijuru ryawe rikinguke, ijuru ryawe rikinguke mu bana bawe, ijuru ryawe rikinguke mu rugo rwawe, ijuru ryawe rikinguke muri bizinesi, ijuru ryawe rikinguke mu muhamagaro wawe wo kubwiriza, mu gukorera Imana. Haleluya. Ndakwifuriza kuba munsi y'ijuru rikinguye. Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Iyo ijuru ryawe ryakingutse, buri kimwe cyose ukozeho kigenda neza. Niyo usenga uhamanya n'Imana. Tugiye gusoma inkuru ya Eliya, iri mu Bami. Eliya, Abami ba mbere, ibice byaho 17 ku murongo wawo wa mbere. Tugiye kumvamo inkuru ya Eliya. Eliya yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Haleluya. Ngo Eliya, dusomere ijambo ry'Imana. Abami ba mbere cyo cya 17 umurongo wa mbere avuga ngo bukeye Eliya w'itishubi, ngo bukeye Eliya w'itishubi, umwe mu basuhuke b'i Galeyadi, asanga Ahabu aramubwira ati ndahiye Uwiteka Imana ya Isiraheli ihoraho, ngo ndahiye Uwiteka Imana ya Isiraheli, iyo nkorera iteka. Haleluya. Imana nkorera, Imana ukorera, ngo ndahiye Uwiteka Imana ya Isiraheli, iyo nkorera iteka ryose, iyo nkorera njyewe, ndahiye Uwiteka Imana yanjye nkorera. Haleluya. Tugende. Yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri, ngo yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi minsi. Iryo jambo Eliya yarivuze ahagaze munsi y'ijuru rikinguye. Haleluya. Tugende. Ngo keretse aho nzabitegekera. Iryo jambo ntabwo wapfa kurivuga utari munsi y'ijuru rikinguye. Eliya iyo aza kuba atari munsi y'ijuru rikinguye, yari kurahira akanavuga ngo mpagaze mu budahangarwa bw'Uwiteka. Ariko iyo ataba hasi y'ijuru rikinguye, Eliya yari kurahira iryo jambo akamwara, ndetse akanavuga urufuzi rukaza, ndetse akarinda yashya, ariko ibyo arahiye bitagezweho. Oya, iki gitabo ni igitabo kirekire cyane, sindajya kukibasomera cyose,
muzakisomera mwumve. Eliya yahagaze munsi y'ijuru rikinguye mu budahangarwa bw'Imana, aho asenga Imana ikamwumva. Haleluya! Maze arategeka arasenga, umuriro uramanuka. Haleluya! Umuriro wotsa ibicaniro bya Bayali byose birashya. Eliya, ijambo ry'Imana ritubwira neza ko yashoboye kwica abakozi ba Bayali akabamara. Ni uko yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Ijuru rikinguye uri munsi yaryo urategeka bikaba. Ijuru rikinguye uri munsi yaryo ubwira Imana ngo Mana nkeneye aho kuba ukahaba. Haleluya! Ijuru rikinguye iyo rikinguye usengera indwara zanze gukira zikavaho. Iyo munsi y'ijuru rikinguye ntabwo uburara. Haleluya! Iyo uri munsi y'ijuru rikinguye ahantu hose ukomanza urakingurirwa, kuko papa wo mu ijuru Imana ishobora byose iba yaramaze kudukingurira. Mwifurije kuba munsi y'ijuru rikinguye. Iki gitabo uzagisoma ukigendagendemo cyane. Eliya yari ari munsi y'ijuru rikinguye, Imana iramwohereza. Haleluya! Mu izina rya Yesu. Satani yanteza akayi ngo nkorore, ariko ntabwo bishoboka. Iryo ni ifuhe. Ndacyavuga munsi y'ijuru rikinguye. Eliya yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Iki gitabo ni kirekire. Yararahiye aravuga ngo ndahiye mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isiraheli ngo nta kime cyangwa imvura bizagwa aha hantu. Nuko yari ari munsi y'ijuru rikinguye kandi birahiye kuko bibaho, kubera kuko yarahamanyaga n'Imana. Umuryango wari ukinguye, amarembo yari akinguye. Haleluya! Mwuka wera yari ahari, ari uri kumubwira ibyo akora, kandi Imana yamutegeye amatwi. Ibyo bintu biraba kugeza igihe Imana yigaragarije. Haleluya! Mwifurije kuba munsi y'ijuru rikinguye ukavanaho biriya bigusenyera urugo. Mwifurije kuba munsi y'ijuru rikinguye ugahagarika imyuka mibi gukurikiranyije mu izina rya Yesu. Ba munsi y'ijuru rikinguye mwene data, nuba munsi y'ijuru rikinguye buri kimwe cyose kizagenda neza. Imana yaramubwiye ngo ujya ku kariba kwa Yorodani ngo uzanywe amazi yaho, ngo uzohereze ibikona bikugaburire, ngo bijye bikuzanira umutima bikuzanire n'inyama. Nuko yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Nuba munsi y'ijuru rikinguye ntabwo inzara izakwica. Nuba munsi y'ijuru rikinguye ntabwo bazakurukana mu nzu. Nuba munsi y'ijuru rikinguye, haleluya, abana bawe baziga neza. Nuba munsi y'ijuru rikinguye Imana izakwambika. Haleluya! Nuba munsi y'ijuru rikinguye uzaba umukozi w'Imana kandi ufatika. Mwifurije kuba munsi y'ijuru rikinguye. Haleluya! Haleluya! Hano Bibiliya itubwira neza ngo Eliya, Imana yaramubwiye ngo ujye ku kariba ka Yorodani ngo uzanywe amazi yako, ngo nzohereze ibikona bikugaburire, ntabwo uzicwa n'inzara. Imana yarabikoze. Eliya yaza kuba atari munsi y'ijuru rikinguye, yaza kuba imiryango ikinze, ntabwo Imana yari kumugaburira. Haleluya! Imana ishimwe. Eliya yarahabaye kugeza igihe Imana yamubwiriye ngo igihe kirarangiye va ahangaha, imwohereza ku mupfakazi. Bibiliya itubwira neza ngo umupfakazi yari asigaranye agafu gakeya mu giseke, ndetse nawe nta byo kurya yari afite, ariko Imana imwoherezaho Eliya ngo agende amucumbikire. Eliya yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Haleluya! Mwifurije kuba munsi y'ijuru rikinguye. Ngo aragenda ageze ku mupfakazi, ngo umupfakazi akimubona ngo aramubwira ngo ndashonje, ngo ngaburira. Umupfakazi yaramubwira ati nta kintu dufite. Muzahisomera, ni igitabo kinini sinagisoma, uzagisoma ugikurikirane. Ndakivugaho mu ncamake, ariko umutwe w'ijambo ni ijuru rikinguye. Ndakwifuriza kuba munsi y'ijuru rikinguye. Ageze ku mupfakazi, umupfakazi yaramubwira ati nta kintu dufite. Aka kanya hari igihe nta kintu ufite. Aka kanya hari igihe mu nzu yawe nta kintu ufite, mu isafuriya yawe cyangwa mu cyungo. Haleluya! Cyangwa mu nzu yawe, mu bigega byawe, muri sitoke yawe nta kintu ufite. Ariko nimba uri munsi y'ijuru rikinguye, menya ngo sitoke yawe iruzuye, kuko ufite Kristo. Ufite Kristo urimo, imiryango irakinguye, amarembo arakinguye, sitoke yawe ntabwo iri mu busa. Nuko yari aramubwira ati muri ako gafu ufite
ujya gusongera umwana wawe mukarya bandi unsongereho akanjye, nurangiza kukansongera ukanzanire, nurangiza nawe ugenda usonga kawe n'umwana wawe. Haleluya. Ngo kuko Uwiteka Imana avuze ngo mu giseke cyawe cyangwa mu rwabya rwawe ntabwo hazaburamo amavuta cyangwa ifu. Haleluya. Umupfakazi yarayobowe n'Umwuka Wera, yaragiye arabikora agenza nk'uko yari yamubwiye. Ndagira ngo nkubwire ngo Eliya yari ari munsi y'ijuru rifunguye, yaravuye hari igihe cy'ibikona cyarangiye, Yorodani yakamye. Haleluya. Ariko kuri wa mupfakazi warushigaje akavuga cye, Imana ishimwe, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya. Umupfakazi yumviye Imana maze aragasonga, maze akazanira Eliya. Eliya ararya. Ijambo ry'Imana ritubwira neza ngo ntabwo muri urwo rugo hongeye kuburamo ibyo kurya, igiseke cyahozemo ifu, urwabya ruhora rwuzuye amavuta. Haleluya. Umupfakazi yarayobowe n'Umwuka Wera. Ngo ariko Eliya yabaye aho ngaho, umupfakazi n'ubundi amushidikanyaho. Umupfakazi ntabwo yari yemera kuko yatumwe n'Imana. Aka kanya waba uri aho ngaho batakwemera, bakigushidikanyaho ngo mbese uri umukozi w'Imana. Aka kanya naba ndi hano ndi kubwiriza bakinshidikanyaho ngo mbese Mutesi yarakijijwe. Hari abakindebera muri ya foto ya kera. Imana ishimwe. Haleluya. Hari abakivuga, hari abakibuka, hari abakizura ibyapfuye, ariko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo irakubabarira, ngo ibyaha byawe ikabyeza. Haleluya. Ngo ikabijugunya kure aho itongera kubyibuka. Hari abantu n'aka kanya bakiri hariya bakindebera muri ya shusho batakinyemera. Haleluya. Batacyemera ibyo Imana ivuze, bareka bagusuzugure. Ni wowe niba uri munsi y'ijuru rikinguye uzaba wambaye igisuzuguriro, buri muntu wese azagusuzugura, ariko icyubahiro ni icya Kristo. Naho bose bagusuzugura, sigarana icyubahiro cyawe na Kristo kuko muri kumwe. Iyo uri muri Kristo akakubamo, haleluya, iyo uri muri Kristo akakubamo, icyubahiro cye kirahagije kuba icyubahiro cya Kristo kikuriho. Hari abantu Bibiliya iratubwira ngo umugore yashidikanyaga kuri Eliya avuga ngo mbese yatumwe n'Imana. Reka nkubwire, uri munsi y'ijuru rikinguye uzigisha abantu babyumve. Uri munsi y'ijuru rikinguye uzatanga ubuhamya babwumve. Uri munsi y'ijuru rikinguye uzagenda mu muhanda umuntu akuboneho Imana. Haleluya. Reka ugenda mu muhanda Imana yivugira, ubwiza bw'Imana bukurangweho, ubwiza bw'Imana bukugaragareho, icyubahiro cy'Imana kikugote, ubutatu butagatifu bw'Imana bugutwikire kuko uri munsi y'ijuru rikinguye. Haleluya. Uvuga ijambo ry'Imana bemere. Ijambo Bibiliya yatubwiye ngo uriya mudamu kugeza igihe umwana we yarwaye, umwana ararwara ava mu mubiri arapfa. Umugore ababwira ati niki nagukoreye gitumye ibyago byawe bingeraho. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Eliya ngo yatakambiye Imana. Uzahasome icyo gitabo cya Eliya uzagisoma kirangiza. Yatakiye Imana Uwiteka, amatwi ye aramwumva. Ngo yateruye umwana kugeza igihe amuzamukana hejuru mu icumbi umupfakazi yari yaramucumbikiyemo, kandi yari amucumbikiye amugaburira. Haleluya. Mu cyumba cyo hejuru kuko yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Imana ishimwe. Imana yo mu ijuru ishimwe. Iyo uri munsi y'ijuru rikinguye uzura abapfuye bakazuka. Iyo uri munsi y'ijuru rikinguye umuntu araza ngo nsengera, ukicara ukamusengera, Umwuka Wera akakubwira ibye, utamukozeho, utabanje kumwihererana ngo mbese witwa nde. Imana irambwiye ngo witwa nde. Ngo Imana irambwiye ngo witwa nde, ngo mbese ngo ufite ibihe bibazo, ngo ndabona ngo umutima wawe ubabaye, ngo ufite ibihe bibazo. Aho ntabwo uri munsi y'ijuru rikinguye. Iyo uri munsi y'ijuru rikinguye uri umufatanyabikorwa n'Imana, kuko Imana ijya gukora ikintu mu isi ikavuga ati mfiteyo umwana wanjye Mutesi.
imana ijya kugaburira umupfakazi cyangwa kumwambika cyangwa umukene cyangwa kurihira umwana sikurufizi cyangwa gufasha indushyi ikavuga ati mwisi mfiteyo umwana wanjye Mutesi, mfiteyo umwana wanjye Mama Pastor, mfiteyo Boneri, mfiteyo umukozi wanjye, reka mutegeke mubwire agenda agaburira uriya muntu araburaye, reka mutegeke agende yambike uriya muntu yambaye ubusa kuko uri munsi y'ijuru rifunguye, ijoro rikinguye mwene data. Urasenga ukanyeganyeza imisozi, urasenga urategeka. Imana yategetse ibikona bigaburira Eliya kuko yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Uri munsi y'ijuru rikinguye uzabona aho gutura heza. Uwiteka we, uri munsi y'ijuru rikinguye uzakora bizinesi igende. Uri munsi y'ijuru rikinguye uzasenga uhamanye n'Imana kuko nta gikuta kizaba kiri hagati yawe n'Imana, amarembo azaba akinguye. Uri munsi y'ijuru rikinguye. Haleluya, mbifurije ijuru rikinguye bene data. Haleluya. Umugore ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Eliya ngo akimara kumubwira ngo Imana ikimara kumwumvira Eliya akabwira Imana ngo mfasha ngo uyu mwana asubire mu bugingo bwe. Umwana yabaye muzima, Eliya aramuzana amuhereza umugore mu ntoki ari muzima. Umugore nibwo yamenye kuko Eliya ari umukozi w'Imana. Haleluya. Aka kanya hari abantu batakwemera, aka kanya hari abantu batemera ko uri umukozi w'Imana. Reka Imana igukoresha ibikomeye. Haleluya. Reka usengera abantu bakire, reka uhanure ibintu bisohore. Haleluya. Reka uyu munsi Imana yemeza abantu kuko uri umukozi w'Imana. Eliya Imana yamwemeje umugore w'umupfakazi kuko ari umukozi w'Imana, kuko yasengeye umwana we atakambira Uwiteka amwumvisha ugutwi kwe maze isubizamo umwana w'ubugingo. Reka aka kanya bakwemere ku musozi ahantu utuye. Haleluya. Reka aka kanya Imana yemeza abatakwemera, Imana yemeza abavandimwe bawe bemere kuko uri Imana. Reka kuko Imana ari Imana, kuko uri umukozi w'Imana. Reka aka kanya habaho abantu bakwemera. Reka aka kanya mu rusengero usengera bemere Imana, bemere Kristo, bemere ko uri umukozi w'Imana. Haleluya. Reka twisomere muri Samweli 28 ibice byaho 3. Somera Bone. Samweli 28 ibice 3 aravuga ngo ariko Samweli yari yarapfuye. Ngo ariko Samweli yari yarapfuye. Abisirayeli bose baramuririra. Ubwo umurongo waho Samweli ibice 28 umurongo waho 28 ibice byaho 3 havuga kuri Sawuli. Twagiye. Nuko bamubamba mu mudugudu we i Rama. Bamuhamba. Yego. Dutongeye hatangire kugira ngo tugende neza. Sawuli umutwe w'amagambo avuga ngo Sawuli ajya gushikisha. Ngo Sawuli ajya gushikisha. Aho ngaho ikintu ngiye kubasobanurira rero. Iyo ijuru ryamaze kwifunga kuri babandi ijuru ryari ryarafungutse ugahumbyaho gatoya ukagwatwa ariko mvuga maze ijuru rikongera rikifunga umwuka wera akagenda. Haragira ongera uvuga umutwe w'ijambo ryawe. Ngo maze Sawuli ajya gushikisha ijuru ryari ryifunze. Ariko Samweli yari yarapfuye. Ngo ariko Samweli yari yarapfuye. Abisirayeli bose baramuririra. Ngo Abisirayeli bose baramuririra. Bamuhamba mu mudugudu we i Rama. Ngo bamuhamba mu mudugudu we i Rama. Kandi Sawuli yari yaraciye abahanzweho n'imyuka mibi. Ngo kandi Sawuli yari yaraciye abahanzweho n'imyuka mibi. Urumva ni cya gihe ubwiriza, cya gihe wabanje kuba umukozi w'Imana maze warangiza ukabishingukamo cyangwa se ukavangirwa ukajya uvuga ibyo wibwiye apana umwuka wera, imbaraga z'umwijima zikakuyobora. Abakozi b'Imana barahari aka kanya biyita abakozi b'Imana. Imana imbabarira si abakozi b'Imana, ahubwo barabyiyita bagatangira kuvuga ibyo bibwiye maze bagatangira gushuka abantu no kubayobya. Abo ni ba Sawuli. Ngo nuko komeza. Ngo n'abashitsi bo muri icyo gihugu. Ngo n'abashitsi bo muri icyo gihugu.
iyo Mwuka Wera yagiye ijuru ryifunze utangira kujya kuraguza, utangira kujya kwa nyabingi, kubandwa no guterekera, mbese ushaka kuko baza kugufasha kubera ko ijuru ryifunze nta Mwuka Wera uhari. Utagisenga ngo byemere, umuryango warikinze, Imana ntikikumva. Aka kanya bazabwirwa n'iki ab'umuryango wawe baterekera cyangwa babandwa ijuru ryawe rifunze? Ndakwingingira Imana kugira ngo ijuru ryawe rifunguke, ubashe guhangana n'ababandwa b'iwanyu n'abaterekera n'abapfumu n'abashukishi n'ababeshi. Reka ijuru ryawe rihora rikinguye. Hari ijambo ry'Imana riratubwira ngo Sawuli we yagiye gushaka abapfumu n'abashukishi, ajya kuzura abapfuye, ariko nabyo biba ubusa. Iyo Mwuka Wera wakuvuyeho ijuru ryawe ryifunze, ujya kuraguza, ujya guterekera, utangira kujya gushaka abahanuzi b'ibinyoma impande n'impande, ngo mbese ngo Imana iri kumvugaho iki? Wari ufite ubwoba bw'uko munsi y'ijuru rifunze. Ndakwifuriza kuba munsi y'ijuru rikinguye. Nuba munsi y'ijuru rikinguye uzamenagura ibicumbi bya nyabingi mu muryango wawe. Nuba munsi y'ijuru rikinguye uzakura divorce. Haleluya! Uzakura divorce n'ikuzimu. Ndabaha urugero, ngiye mbatizwa, umupasiteri wambatije yabijurira, cyangwa abo twabatizanyije umunsi umwe. Njyewe ijuru ryanjye ryakinguwe uwo munsi nabatirijweho. Niyo mpamvu nababwiye ngo umubatizo nicyo kintu cya nyuma gifungura ijuru rigafunguka. Uwo munsi mbatizwa numvishe amajwi menshi, Satani aranyihebesha kwa nyabingi aho bari baranzirikiye, baravuga ngo ntabwo uri bubatizwe ngo ahubwo urapfa. Narabyimbye natumbagana isura yose, narabivuze kenshi, Yesu we n'amafoto arahari. Ariko kuko ijuru ryanjye ryari ryamaze gufunguka, naravuze ngo ndi mu Mwami Yesu kandi sindi bupfe, kandi naho napfa nkapfira muri Yorodani amazi menshi nari namaze, njye nukuvuga ngo nagiye kubatizwa, narangije kubatizwa mu mutima wanjye. Haleluya, haleluya! Banze wubahe Imana, ijuru ryawe rifunguke. Ijuru ryawe rifunguka ukora divorce n'ikuzimu. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo Kristo ari ku musaraba yarakubiswe, arashinyagurirwa, aterwa imisumari, yambikwa ikamba ry'amahwa. Ikuzimu barabyinaga. Haleluya! Ikuzimu barabyinaga. Abazimu n'abadayimoni na Satani umwami wabo bari bazi ko agiye gupfa akamanuka bakamukingira nayo. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko Kristo yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Ijuru rikinguye n'igihe yagize imbaraga nkeya, umubiri we ugatinya, yaravuze ngo Mana, ngo iki gikombe bishobotse wagicisha kure yawe. Ariko kuko ijuru ryari rikinguye, Uwiteka Imana aramwumvise wa twese, Papa aravuga ngo bibikushaka ntibibuko nshaka. Mwuka Wera yarahageze. Haleluya! Yavuze rya jambo ry'intege nkeya z'umubiri rihita rica mu marembo akinguye, riragenda rica mu matwi y'Imana, maze Imana iramuhumuriza, aravuga ngo bibuko ushaka mwami wanjye. Reka aka kanya aho bagufatiye, aho bakuzirikiye, hari benshi batabyara, wa muntu utabyara, wa mugore, wa mugabo we, baziritse inda yawe ibyara, bakakuzirikira ku minyururu y'icyuma, bakakuzirikira ku byuma ibidacika. Reka aka kanya birituke mu izina rya Yesu, kuko uri munsi y'ijuru rikinguye. Indwara zidakira, reka uri munsi zikire mu izina rya Yesu. Wowe ushongera ku uyu munsi ujye, we baroze inyatsi mu biganza byawe bakaroga umugisha wawe. Reka uyu munsi ndategeka, mpagaze mu budahangarwa bw'Imana munsi y'ijuru rikinguye, ndategetse ngo iminyururu ya Satani ikurekure, ikurekure, aba barozi bihane. Haleluya! Aba barozi bakuroze bakurekure. Wowe wa mugore we warozwe na nyokobukwe akakuzirika, ndategetse ngo akurekure mu izina rya Yesu. Ndategetse ngo akurekure. Wowe nyokobukwe yaziritse
ndategetse akurekure mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Kristo akigera ikuzimu Satani yari azi ko agiye kumukingira nayo akamuherana, ariko ijambo ryarambwiye ngo yagezeyo akingurira n'abera bari bariyo. Haleluya! reka uyu munsi ibyawe bikingiranye Kristo abirekure. Reka ibyawe bazirikiye babizirikiye bose nashaka kumenya. Sinzi ngo barapfuye, ngo bakuroze barapfuye, ngo bapfuye bakikuziritse, ngo baracyakuroga, ngo bafite ahantu batongera buri munsi imitongero, ngo ahangaha ngo ntufite kuhaba, ngo ibintu ufite kubikora ngo bigende, ngo ntabwo uzabyara, ngo ntabwo uzubaka, ngo ntacyo uzageraho. Ndategetse ngo mu izina rya Kristo bakurekure. Yesu we yakinguriye abera arazamuka, niyo mpamvu Kristo yatsinze urupfu. Uyu mubiri uzapfa, ariko ndakwizeza kuko tuzabana na Kristo ubuziraherezo. Iyi si turimo ni inzira ducamo tukagenda, ni esikariye uvaho ukajya ku yindi. Reka gutwarwa n'iby'isi, reka byo kukwihebesha. Abakozi b'Imana bavuye mu rugendo, bavuye muri Kristo kubera ibintu, barabahamagara barabashuka ngo ufate amafaranga, fate inzu, fate imodoka. Reka ibyo bizashira, ibyo uzapfa ubireka hano mu isi. Ariko Kristo ngo yarazutse ava ikuzimu akingurira n'abera bava ikuzimu Satani aramwara. Reka uyu munsi habeho abantu bamwara ku bwawe, wowe uri kunyumva wowe nkurikiranye. Reka uyu munsi habeho abantu bamwara kuko Kristo yafunguye ibyawe. Reka uyu munsi habeho abantu bamwara kuko hari imisozi yaritutse. Reka uyu munsi habeho abantu bamwara. Reka uyu munsi wihane ujye imbere y'Imana kugira ngo ijuru ryawe rikinguke. Bamutse ijuru rikingutse, munsi ijuru rikinguye, bamutse amarembo akinguye, usenga uhamanye n'Imana. Haleluya! Imana ikumvire wa muntu wewe wavuye mu byizerwa, wowe uri kujya kuraguza, wowe uri kujya guterekera, wowe uri kwiga kubandwa, wavuye mu by'Imana. Garukira aho ngaho, ongera usenge Imana ishobora byose, usenge Imana ishobora byose. Ijuru ryawe ryongere rikinguke, ongera ube munsi y'ijuru rikinguye. Ngo dore Samusoni ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo yabaye munsi y'ijuru rikinguye ahamanya n'Imana. Ngo ariko Delila akimara kugera mu bugingo bwe, akimara kumwinjirira, haleluya, Samusoni ijuru ririfunga. Muzi byamubayeho akimara kumenya ibanga ry'Imana. Aka kanya waba waramenye ibanga ry'Imana, aka kanya waravuye mu byizerwa warabaye nka Samusoni, uri gukubitwa n'izaka bwana kandaye mu rugo. Haleluya! Utakivuga ngo Imana ikumve. Haleluya! Garukira aho ngaho, garuka mu byizerwa. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo Samusoni yarongeye atakambira Imana, ngo mbese Imana iramwumva, ijuru rirongera rirafungura, inkike zirariko zirarituka. Haleluya! Reka uyu munsi inkike zirariko zawe zirituke. Reka uyu munsi inkike zirariko zirituke urye. Wamubyaye we, reka inkike zirariko zirituke zijya mu bana bawe, zijya muri bizinesi yawe. Reka inkike zirariko zirituke, reka ijuru ryongera rifunguke kuri wowe, Imana yongera ikumve. Ijambo ry'Imana ryarambwiye muri Daniyeli ku murongo wa ibice bya 6 ku murongo wa mbere. Daniyeli ngo bamujugunye mu rwobo rw'intare, ariko kuko yari munsi y'ijuru rikinguye yarasanze, maze bamujugunyamo kandi ngo intare zari zishonje. Uyu munsi hari icyo urimo, hari icyo bakujugunyamo, hari icyo bagiye kukujugunyamo. Intare zirasamye kandi zirashonje, ni kuba munsi y'ijuru rikinguye, maze nugeramo intare zumva ijwi ry'Uwiteka. Haleluya! Haleluya! Imana ishimwe. Iyo arindiye Daniyeli mu rwobo rw'intare, Daniyeli yari ari munsi y'ijuru rikinguye. Iri juru riza kuba rikiza rya Daniyeli, bajyaga kumuterera mu rwobo rw'intare zikamugabana.
guhabwa, ariko yari munsi y'ijuru rikinguye. Aha ngaha muri Daniyeli ibice byaho bitatu, ibice byaho bitandatu ku murongo wa gatatu, Meshaki, Saduraka na Abedenego mwabajugunye mu itanura, n'itanura ryaka cyane, baricanye byenyegeje, ariko bagiye kubona babona harimo abantu bane. Uwa kane yari ari umwana w'Imana. Bari bari munsi y'ijuru rikinguye, hari itanura uyu munsi bakujugunyamo ngo ugende ushukongoke, bakujugunye se mu itanura rimeze rite ry'umuvumba. Kutabyara birababaza. Ese bakujugunye mu itanura ry'ubukene, inzara iraryana, kwambara ubusa biraryana. Ese bakujugunye mu itanura ry'ubukode, kubura amafaranga yo kwishyura inzu birababaza, bagusohoye mu nzu, kutagira aho kuba birababaza. Reka muri iryo tanura bakujugunyemo nibakureba bazabona uri kumwe n'umwana w'Imana. Haleluya! Ese wamaze sikurufizi wa mwana wawe kukujyana ku ishuri, uri kuva muri uri kukotsa, abandi bana bari kugucyuba bajya ku ishuri bambaye uniform. Nikuhagarare na Kristo muri iryo tanura. Haleluya! Oh, haleluya! Ijuru ryawe rikinguye, ubona aho kuba, wambara neza, ndi umugabo wo kubihamya. Reka dusenge Imana, reka dusenge Imana kugira ngo Imana idufungurire imiryango. None data twaganira bugacya cyangwa bukira, turi kuvuga imirimo y'amaboko y'Imana, twavuga ntibirangire, dufite ubuhamya bwinshi muri Bibiliya, dufite n'ubwacu. Haleluya! Ariko reka tugarukire ahangaha. Ndakwifuriza kugira ngo iri jambo rikubemo, ube munsi y'ijuru rifunguye. Nuba munsi y'ijuru rifunguye, buri kimwe cyose kizagenda neza. Reka dusenge Imana kugira ngo tube munsi y'ijuru rifunguye. Niwumvira ijambo ry'Imana ukumva riragucengeye, uzasengane nanjye iri sengesho. Kristo mwami w'abami, wowe ugira neza, we twahawe ni Imana Data ishobora byose, umubyeyi wacu mwiza. Ndagushimye Mana kuko wamuduhanye urukundo n'imbabazi no kugira neza kwawe. Ndagushimiye mwami kuko wamuduhaye ijuru ryacu rigafunguka, tukaba bashya, tukaba turi aho turi bakakanya. Nyakubahwa ku ngoma ningingiye n'abataramumenya, abatarakumenya mwami, abataramushyikira Kristo, abataramenya ko wamuduhaye Jehova, reka ubasange mwami, reka ubakozeho ikiganza cyawe cyiza. Reka mwami Imana barushye n'abaremerewe bose mu miruho yabo bafite, ubakingurire ijuru ryabo mwami, maze babashe kukubona bibere munsi y'ijuru rikinguye, kuko ni heza. Turahanezererewe, turahabyibuhiye mwami, turahanyiririye, dusa neza, turahambariye Data, tuhaboneye byinshi mwami muri wowe kandi byivugira. Nyakubahwa ku ngoma tugufite, dufite byose. Reka buri umwe wese wumvishira ijambo mwami umwiyereke, abo turi kumwe na Yivu Nyakubahwa ku ngoma, abazakurikirana ijambo ryawe ibihe n'ibihe. Nyakubahwa ku ngoma uzabafungurire ijuru ryawe kugira ngo babashe kuvuga byemere, babashe kugusaba ubumve, kugira ngo babashe kwibera mu mahema yawe meza y'igikundiro. Jehova urakoze kuko wera Nyakubahwa ku ngoma, urakoze Mwuka wera, wahabaye Mwuka wera, urakoze. Ndagushimye kuko wayoboye ikiganiro neza, kandi ijambo ryawe ushyize mu kanwa kanjye ryasohotsemo neza. Izina ryawe Yesu rihabwa icyubahiro. Oh, haleluya! navuga bugacya bukira mwami, ariko uri mwiza kuko uzi ibidukwiriye. Reka ijambo ryawe mwami rinyeganyiza imitima yacu, rice mu matwi yacu buri kanya, kandi tugendane naryo mwami. Izina ryawe rero rishyirwe hejuru, mbisabye none n'iteka ryose mu izina ryawe, amena. Shalom shalom.